Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bari mu kiganiro ndabasuhuje hanyuma n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibiteho bafite ibyifuzo Imana yabere igisubizo kandi nsabiye n'abarwayi ngo Imana ibakize mu izina rya Yesu reka dusenge Imana Mwami Yesu turagushimye cyane kuko uduhaye umwanya wo kumva ijambo ryawe ngo twigishe kandi iri jambo ridufashe mu rugendo tujya mu ijuru ritubere impamba ridukomeze kugira ngo tugende dukomeye hanyuma tugutegereza n'ibyo bizaza kudufatira ko tujyane wawe mu ijuru mu izina rya Yesu amen amen tujye gusoma ijambo ry'Imana tubona mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 10 umurongo wa 19 haravuga ngo ariko ndabaza nti Abisirayeli ntibabimenye Mose niwe wabanje kuvuga ati nzabateza ishyari kubatari ishyanga nyashyanga nzabarakaza nkunze ishyanga ritagira ubwenge Abisirayeli bageze igihe barakaza Imana Imana ibateza ishyari kubatari ishyanga nyashyanga hanyuma kandi Imana ivuga ko yabarakaje ikunze ishyanga ritagira ubwenge aya n'amagambo Uwiteka mpaye ngo bagezeho n'amagambo akomeye cyane Vujya gusuzugura Imana bishobora guteza ibibazo bikomeye cyane ku muntu ubikoze abantu bwo ku Isirayeli bwatumye Imana ibarakarira cyane bitewe n'uko bagiye gusenga ibigirwamana birakaza Imana bituma Imana igira umujinya nyinshi hanyuma Imana yavuga iti nange reka rero mbereke nange nzabateza ishyari kubatari ishyanga nyashyanga ubundi ku isi hariho abantu babiri ubwo ngubwo hari ishyanga nyashyanga ari ryo rya Abisirayeli hakaba n'abandi basigaye bose nubwo aribo benshi bo bakitwa abanyamahanga none Imana ivuze yuko kubera ko ubwoko bwayo bw'Abisirayeli butitwaye neza Imana ivuze ko igiye gukora ikintu gituma bagira ishyari ku bandi abitwa abanyamahanga mbese mu yandi magambo bari basabwe bazi ko ari bo bwoko bwonyine noneho baragenda ntibakomeza guha agaciro uwo mwanya iyo pozisiyo Imana yabashyizemo batagira kwigomeka ku Mana no gusenga ibigirwamana none Imana nayo iravuga iti mwajyaga mwirata ngo ni mwebwe mwenyine mu bwoko bw'Imana ngiye gukora ku buryo noneho mugira ishyari ngiye gukora ku buryo mugira ishyari ngiye gukunda bariya bandi mbatoneshe noneho ndebe ko mutagira ishyari mutatagira kuvuga ngo oh ngo sinaba abandi b'abanyamahanga Imana yabakunze koko Imana burya Imana ishatse yakora ikintu kiguteje umutwe iyo bayisuzuguye avuga ati ubwo nsuzuguye rero none reka nzamura uriya mutoneshe utangire kujya wirwure umureba ahubwo ureba amajyambere ye ureba ukuntu ari afite ubutoni ureba ukuntu yabaye mwiza ureba ukuntu yambara neza ureba ukuntu ari kugenda agira amajyambere mu muryango we ureba ukuntu icyo gihugu kigenda kirushaho kuba cyiza ureba ukuntu uriya mujyi utangiye kuruta uwawe
No, wibaza usasa Imana ishatse buryo yabikora Imana ishatse yabikora iyo wayinaniye Imana ishobora guhagurutsa undi muntu ikajya imukwereka imbere gutya yamugize neza Imana ikajya imukwereka kugira ngo ugire ishyari Imana ko ari jyewe wari umutoni kuko kuko ni wowe utonesheje uzamuye gutyo ugize igitangaza ya Imana igiye ibikora ibyo ngibyo ndabikora kugira ngo mpereke yuko nanjye wandakaje muzamure mutonesha imbere y'amaso yawe akuzamuka nureba akubakana amazu ureba agufatana amadiploma ureba agura amasambu ureba agira akazi keza ureba agira urubyaro rwiza agira umuryango munini ureba urumva mwambike neza yambare neza ureba abo umuntu w'igitangaza mu maso yawe kandi ajyaga wibwira ko ari we mutoya kuri wowe Imana kibikoreje ngibyo yasuzuguye Imana byatewe rero n'iki byatewe nuko abisere bagize gutya bigomora ku Mana barigomeka bajya gusenga ibigirwamana kandi bazi ko bafite Imana yo mu ijuru bagira gutya biyiza y'Imana nyakuri Imana ya Isirayeli bayigizayo Imana iravuga iti ngiye kubakorera agashya ngiye kuzana bariya abantu bajyaga musuzugura mubita abanyamahanga ubundi kwitwa umunyamahanga se bivuze iki kwitwa umunyamahanga muri iyi mvugo byari ikintu cy'igisuzuguriro kuri abo bitwa abanyamahanga nyine babaga ari abantu mu by'ukuri badafite agaciro kenshi kuko ubwoko nyabwoko ishanga nyashanga ry'abisirayeli abandi bakitwa abanyamahanga abandi mbese abandi abanyamahanga bari ntacyo bavuze abanyamahanga cyane ariko Uwiteka aravuga ati nibo ngiye gutonesha sasa ibiro byabayeho koko Imana irabikora kandi ivuga ko ngo nzabarakaza ngo nkunze ishyanga ritagira ubwenge nawe wumve Imana yo ubwayo yarazi ko abanyamahanga ari ubwoko yarazi ko ari ishyanga ritagira ubwenge ngira ngo abantaza batwi cyangwa se abatazi batwi ijambo ry'Imana nanjye ndimo kwitwaga ishyanga ritagira ubwenge kwitwaga abanyamahanga kuko ntabwo twari abisirayeli twebwe ubu turi abisirayeli mu buryo bw'umwuka kubera ko twemeye Yesu tukamwizera tugakizwa ariko mbere kwitwaga abanyamahanga kwitwaga ishyanga ritagira ubwenge n'Imana irabyivugiye ayo mahirwe dufite yo kuba turi abatoni b'Imana muri iki gihe kuko n'ubundi aya magambo asomye nonaha aracyari mu bikorwa abisirayeli kugeza uyu munsi abenshi bakomeje kwinangira nyine ku Mana bakomeje kwanga kwemera Yesu kugeza n'uyu munsi abenshi baza kwemera Yesu kugeza n'uyu munsi ariko abanyamahanga twaraje nanjye mwemeye Yesu ndimo namwe murimo benshi mwemeye Yesu ni ukuvuga ko abitwaga ishyanga ritagira ubwenge Imana yatuzanye mu mwanya w'icyubahiro iradutonesha ku buryo abisirayeli bagize ishyari ryacu ishyari kuri twebwe kuko twabaye ubwoko natwe ngo abatari ubwoko Imana yabahinduye ubwoko abari abanyamahanga duhinduka abana b'Imana abatagira agaciro tugira agaciro mu maso y'Imana abatari abantu bamenyekana tuba abantu bamenyekana ku bw'amaraso ya Yesu twemeye kubera Yesu rero twemeye twebwe abanyamahanga dufite ijambo dufite agaciro turakomeye mu maso y'Imana turi ibitangaza mu maso y'Imana kubw'amaraso ya Yesu twemeye kubwa Yesu twemeye turazwi mu ijuru turi abatoni b'Imana turakunzwe bariya banze kwemera Yesu kugeza n'uyu munsi bakaba batamwemera ubu ngubu dufite agaciro cyane mu maso y'Imana kuruta abo ngabo ku buryo bagize ishyari baravuga ati ese abasa abandi bari abanyamahanga noneho bafite agaciro mu maso y'Imana baremewe kuki bemewe turemewe nyine kuko twemeye Yesu amena amena tugiye gusenga Imana twari abanyamahanga abatari abisirayeli muri kiriya gihugu cya Isirayeli twirukaga abanyamahanga kuko Yesu yaje agapfira abantu bose kugira ngo bamwemera bakizwe bahinduke abana b'Imana ntabwo tukitwa abanyamahanga twebwe bemeye Yesu turi abana b'Imana turi abagaciro turakomeye turakunzwe turi abatoni Imana iratwemera amena gusenga Imana Mwami Yesu tugushimira ijambo ryawe twari abanyamahanga ndetse nawe uravuze ngo twari ishyanga ritagira ubwenge ariko ku bw'amaraso ya Yesu
tukabaye abagaciro mu maso yawe ndasabye mwami kugira ngo abumve ijambo ryawe muri aka kanya bataremera Yesu akanya bamwemere bahinduke ubwoko nyabwoko ishyanga nyashyanga bahinduka abana b'Imana mu izina rya Yesu amen amen bana bendegisha mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro